Kuko ejo hawe ni heza, haguhishiye umunezero. Nyuma y'ibihe, nyuma y'ibihe, nyuma y'ibihe hahishe byinshi. Nyuma y'ibihe, nyuma y'ibihe. Nyuma y'ibihe hahishe byinshi. Ukuriho none ntibigutesha ahazaza hawe, kuko ejo hawe ni heza, haguhishiye umunezero. Nyuma y'ibihe, nyuma y'ibihe, nyuma y'ibihe hahishe byinshi. Nyuma y'ibihe, nyuma y'ibihe. Niyo rero afite. Wagiye warurabyina. Nkoreye byinshi se? Ibyo bijya inyuma atabeshye rero. Uzi burya ni byinshi. Ibi byara bimara uko atabeshye. Ariko ubu waba uzi ugenda kurya abahaga wowe. Ariko rero ngenda ndamushyigikiye, umusore agomba kurya nyine. Yes boss. Ahubwo nawe utahaga uremerewe gusubira hariya kwiyongeza, nta kibazo. Atari n'ibyo se, bariya basirikare bo bamwemera kujya hariya akantu. Urumva bakwemera. Amafaranga, ariko amafaranga arahari, ikibazo Gusa ufite ni amafaranga, uyu mutipe ntibamwemera kongera guhagarara hariya kuri mwe. Ntabwo. Ikibazo ufite ni iki? Amafaranga arahari. Ratirira musore. Reka bimara. Ndeba uriya muceri udashira kumva biryoshye. Bose yo kutandika. Reka njyewe mba nabisoje. Imyaka afite urabona akirya ngo. N'ikijumba. Ubundi umusore aba agomba kurya. Tuba tugomba kurya. Bose badutabaye dukwiye guhaya turi gutaha tuve ku ishuri. Ndetse saa sita nari kurya, nari mbizi ko ndi burya. Hatahari haca buri munsi waca Azi hari. kwiyongera ntibyemewe. Iyo ugira ukekaza kwiyongera. Ase ubundi wariye wamuretse. Uyu munsi nzajya mba ndi hariya. Muca musifura ubu nagufasha mu mutwe. Ntugire ikibazo peti. Gufana Fata shaka. ku myaka ewa biremewe kabisa, uryoherwe kabisa. Muhora muzangana nkanjye mutarya. Yewe, uyu muhungu ntabwo nzongera gusangira nawe. Bansebye. Nta waseka umuntu ari kurya. Nakashikasha. Niyo mutabyibuha. Uyu wamujyana muri hoteli, reba none byibuze nkanjye. Hoteli ho ni ukumuha amasomo kwanza. Hoteli ntabwo ari uko barura. Iyo ugize amahirwe utajya kwiyarurira hariya. Niba usa witomboye ukabona uyu bosi. Ahubwo mugire musoze tugende, hari gahunda afite mu kanya. Nta kibazo, ariko rwose tubonye ute kuko ubwo ni ko twari twaraburije. Reka ndi mukuru mba mbibona. Aho umuntu akwitegereje kuko ureba gusa nihita bigaragaza yuko hari ikintu uri wowe. Muri sakintu mwana. Mba agomba kubafasha nka barumuna banjye. Udukuraho umwami yakuye busikete. Noneho. Uno muceri usa gutya wo. Niwe bahakuye wenyine, njye Ni ubwa mbere mubonye. Ntabwo ndimo. Ngiye ko maze nk'ibya. Urahaje? Ntabwo mbega uhari basi shyira mu cya kabiri bundi kigenda. Oya, agomba kubimara. Kirazira gusiga. Iyo waruye ibiryo uba ugomba kubimara. Ubundi ubuze nazongera guhura n'uyu mugozi cyane. Abantu ese hari ikibazo twabyishimiye. Ubwo nta bantu bari kubareba, ni njye njyenyine. Yavuze ngo- Cyangwa akanyama wenda. Noneho akantu k'abagabo ni ubwa mbere mpamvu ukoze akantu k'abagabo. None igihe naherukiraga inyama we zimeze gutya. Hasi urya uvuga bikajya mu nda. Ibanza urye ubimare. Guhita abantu bari kumwumva byinshi. Inyama. Ishyaka, ngwino gatoya, ngwino gatoya. Yesu ashimwe, musore. Niko byose. Se ko wari wigendeye, ko ntajya nkubona ku rusengero, usengerayo? Nsengera ku ishuri. Ku ishuri gusa? Yo. Jya ugerageza ugere no ku rusengero, Yesu aragukunda. Oya, barumva bihagije. Mu bo yapfiriye nawe urimo, kandi aragukunda, afitiye n'imibereho yawe umugambi utangaje. Urabyumva? Gerageza gusenga. Ishyaka, uyu ni umupasiteri kandi ajya adushyira imbere y'Imana. Ureke rero agusengere. Nari ngiye. Oya, uretse gatoya abanza gusengere. Nari ngiye. Mwihorere, turamusengera agiye, nta kibazo. Imana ibera hose icyarimwe. Yego rwose. Ahubwo reka dufatanye gusenga, murabona ko bwije. Nari nyuze aha ngaha kugira ngo mbarebe, ariko ubutanzagaruka dufite umwanya urambuye, tuganire ku ijambo ry'Imana, tunasenga umwanya uhagije. Yego rwose, nanjye ni ukunyingingira Imana tukareba ko hari icyo Imana yankorera. Humura, Imana irakuzi kandi iragukunda, ndetse ikunda umuryango wawe. Mwami, turagushimye ko uri Imana yacu kandi udukunda. Tugushimira dukoreye byose, kandi tugushimira n'ibyo wakoreye uyu muryango twicayemo, ukababana nabo mu bibazo bitandukanye. Dukomeje kubakwereka, Mwami, kugira ngo no muri bino bibazo barimo bariho kubabera igisubizo, kandi mu gihe gikwiriye, Mwami, nubikemura bazagushima, natwe tuzagushima. Aho gukomeza kubana natwe no kutwigaragariza mu ijoro twinjiyemo, kugeza ubwo tuzabyuka turi bazima, tubisabye twiringira izina rya Yesu, amen. Maze rero Kankindi, ndagiye, ariko nzashaka umwanya ngaruke kubasura. Urakoze cyane, urakoze pasita. Ni ukuri musuhuriza abo mu rugo, mujyane n'Uwiteka. Mwakoze, umugoroba mwiza. Nanjye narabyaye koko. Buriya ndakwemera, niyo mpamvu niyo nagugurira amacupa nk'ane ntacyo biba bintwaye, mba nzi ko nawe wayakoreye. Mwiriwe, amaye energy. Iki? Energy. Ariko wowe burya uza kugura ibintu bidasobanutse, nta energy dufite aha ngaha. Jya kuri butike ikurikiyeho umuntu ugura ibintu uri kuntesha n'igihe. Ugira ikibazo yego, buriya ndakwemera urakora. Mwiriwe, amaye energy. Nta energy ihari, ntabwo wumva? Jya ku yindi butike. Mwiriwe neza se, ko mwigendeye? Ibyo mwashakaga ntabwo mubibona. Ngwino wigenda kiriya, ngwino. Bose rero sinzi ibintu aba yibereyemo, aba ari muri rwinshi. Energy irahari, reka nkurebere di. Dore ngiyi, sinzi ibintu aba yibereyemo, wagira ngo ntabwo aba abyitayeho. Nibakire, ni 1000. Urakoze cyane. Murakoze. Urakoze nawe, urakoze cyane. Ariko ubundi wowe uyu niwe mukiriya witayeho, uriya mukiriya wa ruje akaba yaragucitse. Uyu ni umukiriya, uyu ni mukiriya nyabaki. Rero nawe byawe sheri, nawe isubiyeho. Umva agushira, nawe uravanga. Uyu ni u Rwanda rw'ejo, uyu ni umukiriya w'ejo. Ntabwo uzi ko banatwigisha gufata ukwakira nimba abakiriya. Ubu mba ndera abakiriya b'ejo. Witayeho umukiriya yaraducitse, nawe uri sinzi ibyo. Uriya uribona atari umuntu uri aho ngaho, ni ukubona bambaye neza bigize abapapa. Bose we, waragiye, tuzakomeza tuvugane. Turi kumwe sha, ntugire ikibazo. Naho ubundi wowe ikintu ugomba kumenya, jya umenya gutandukanya abakiriya b'ingirakamaro n'abakiriya badasobanutse. Wowe nyine ari umukiriya. Mwiriwe neza Simone. Mwiriwe diregitiri. Ese ko mutongana hari ibyo mutumvikanaho? Mwiriwe neza. Ariko se ibyo tumvikanaho bije mite? Ese ko nsanze mutongana? Nzi ko ubwo mwaho mucuruza mwembi mwagombye kuba muriho mwumvikana. Ko ibibazo se noneho by'abana twabirangije na Minerva nishe, noneho uzanywe n'iki diregitiri? Uzi ikinzanye noneho? Nzanye n'ikibazo cya mama wabo. Ikibazo cya mama wabo? Uvuye mu bana ugeze mu bagore? Cyane. Mama wabo? Izo mpuhwe. Unteranye abana, unteranye n'umugore niwe ugeze. Wose kandi mupfanikira ku buryo noneho uje ku kibazo cya mama. Uravuze ngo dupfanike? Uriya mugore wanjye ko nzi ko adakomoka n'aho akomoka. Ni umugore mugenzi wanjye, akaba nyina w'abana ndera. Ukaba waramubatesheje, ukaba waraboneye undi. None birakurya. Ikintu ushaka? Yego. Kukubwira. Umwana arerwa na nyina. Yego. Iyo atarezwe na nyina arerwa na se. None se ko wabataye? Urabona ikibazo mbatabarira. Nakumira. Uramupinze se ko ataba umugore yataye umurezi? Ntabwo yaba umurezi w'abana atabyaye. Siba gucira urubanza. Noneho diregitiri avuye ku ishuri aze mu. Ntabwo warera abana utabyaye madamu. Bafite nyina. Iki ushobora kubarera nyina yarapfuye. Iyo ariho. Iyo yananiwe kubarera nkabona umugira neza nk'uyu. Nijya wawe wabere ndeze abana ntabyaye. Nta ngero nyinshi uzi. Umugira neza umbese ni impuhwe. Umugira neza. Kibasumba ni umurezi. Umva reka nkubwire. Reka nigendere. Sigarana n'ikibasumba cyawe. Ngaho twaraye. Ariko icyo nakumenyesha nuko ibintu bitazarangira gutya. Ndabizi ubwo wonye amakuru. Kibasumba agiye kuba mu karitsiye none wageze muri district. Oya najyanayo. Ni ijambo rishyashya rigiye kwigishwa abana. Ndabisanga iwanjye, buriya ndabisanga no muri past jour. Ibyo biramureba. Ndasanga yabigaburiye abana. Nabijyana. Karabaye. Ntacyo. Jyanayo. Kibasubihorere. Ubu mudugudu rero agiye kutwiha ngo nabonye ikibazo. Reka bazanyice. Muri igisambo sha. Ndakubwiye ko mwebwe n'ababiri. Azo uri kuntsinda gute ubundi mwana? Ese wakinnye ikarita ryari? Ngaho kine nyine. Ni wowe ukina. Kandi rero uriya urajya urya nyine se? Nashoboze ko uri kunyiba ukananyiba mbireba mwana. Kinindi nyine. Azo ubundi. Okay. Ko nsigaranye ikarita ebyiri gusa. Ntange ariko nsigaranye. Kandi wamaze gukina. Ubwo iyi ngiyi reka tuyikuremo niyo. Uhereka rero gunyibana nindi kubibona nuko nindi kukwirengagiza. Ongera ucange. Abantu batazi gukina ikarita. Wowe ongera ucange nakurebaga mwana. Nari ndimo nibaza ahubwo ni. Ubundi wewe wakinnye ikarita ryari? Nari wicanga. Canga nari. Cyo mbakunde. Ne, ngwino tugushyiremo sha, umuhungu yari namutsinze hano. Ubu n'ubundi ntawe yakinnye. Ntawe yakinnye pe. Wakinnye amakarita ukina amakarita. Eh mana ariko. Ahubwo se nirwa nkuri. Shaka yakangahe Bulgari? Okay, ubwo okay ni ya gatatu. Ngoma kangahe? Ni ya gatatu. Okay, ya gatatu. Nigeze ngo nijyavuze ngo yinyihere. Yose rero yakinnye amakarita iyi ni yitwa iki? Iyi ni umuti. Ubwo turabizi neza njye nawe. Iyo twinjiye mu ishuri ukuntu ababebe bahita babigira OG. Tubanze turebe none. Naho tugiye kureba neza ni nawe ubanza gashyire hasi sha nkwereke. Usekana nande. Ubwo cyandebe amakarita sha nakibonye. Abantu batazi amakarita bakina baseka. Ubwo twawesha. Ubwo nibaza. None se Shyaka? Nibaza. Ntacyo uvuga, ntacyo uvuga, ntacyo uvuga. Uribuka- Ibintu tubigire vuba, tubigire vuba. Ibuka wa mujama w'ejo twahuriye hariya ruguru, wa mu bose. Sukari igitararya we. Ubu ibyo uroba se nyine tugire. Uramwibuka se? Sha, ndamuzi uriya, sinamubonye. Sha, naguze ikintu cyambabaje. Uriya mujama yari umukire bya danger, tugurira imyaka, ariko ikintu cyambabaje ni amafaranga yari afite atanaduhayeho sha. Akize ndekeze. Mwagiyeyo ryari? Wahise kutiga wabwirwa n'iki? Mwavuye ku ishuri? Ibyo duhura nabyo mu nzira tuva kwiga kutabizi. Nshakira mani. Nkayibona mumaze igihe mutamwangaswe mwana. Ntabwo nigeze mbitekereza kariyo gahunda, kariyo kata. Nta karita zitwara mu. Rero twakase iki? Yampaye nka data. Noneho. Ntakirimo nawe. Yasinziriye nakwambye. Ya none se ubundi Shyaka, uribuka umujama twahuye ejo mu boss? Eh, wa mutipe zo. Wabonye imfungo yari afite? Eh, ifungo ryari rifite nta kibazo. Yari afite ikintu cyitwa amafaranga, ariko ikintu cyambabaje ni kimwe, ni uko yatuguriye ibiryo ariko ntaduhe kuri iriya fungo. Hasi icya mbere bashaka si ibiryo, umuhungu ibiryo yari. Ariko niyo no kuri ariya mafaranga nabwo. Icya mbere ni uko wabonye ibiryo kandi wanyuzwe, hari ikindi? Ahubwo nyihera kuri ka kantu nanjye ntigerageza. Akantu kahise arakoze nyifite. Mwese nta faru. Ntabwo ibyo nari mfite ejo narihaye ntuzi, narihaye Muhire ibyo nari mfite. Konde? Narihaye Muhire. Ku muntu utangaye se wajyaga uri ukagira ngo nturare uri muhumuriza se, umwana asigaye yitamo wa kintu. Ahubwo se ni ibanga cyangwa ni igitangaza kuba yatera ikirenge mu cya mukuru we? Ni ibintu bisanzwe mwana, iyo warara mukamuhumuriza nawe akagenda afata Reka rita mwana. utuntu tw'uduswingi. Konde? Inde? Muhire mwana. Petit frere yayobotse inzira y'umuhanda wa kintu, ubu twe tuyo umuntu hari icyo tubaye. Nabitangaje mwana, shyira hasi karita. Muhire se yanywa itabi? Ya, fata kariya dukine mwana. Mbese mbyibuka nyura kambaje mpita nibuka ko ejo nakamuhaye, hari n'akanyweye yabiseye. Kuno banane bikaze neza, wowe nturinywa. Uyu mama ntamenya ko Muhire se yanywa itabi mwumva bizagenda. Wowe se nawe. Wese abimenye yakoze iki? Kamajama. Abimenye yakoze iki? Umubyeyi yacu murayicaye. Ahubwo wabonye mupate na mu rugo nabikaze mwana. Alo? Wimuga? Yego ndi mu rugo. Kuri geti? Injira ntabwo hakinze. Yego. Sawa. Ni karibu Muga. Amakuru. Ni meza. Uraho neza se gutambumbera umubiri uraho? Yego. Amakuru y'iminsi? Meza. Uri hano wenyine, abandi bagiye he? Ntabwo mbizi. Twakirize iki se Muga? Mama ntawe uhari nza kumwakira ntacyo, ariko nzanira amazi yo kunywa. Wari ukomeye ariko ikibazo. Urakoze. None se Nata, ubu rero nje kugusura, ntuye ku kazi, ndavuga ngo reka nguceho ngusure ubaze n'amakuru. Urakomeye? Yego. None se ko twagutegereje nkagira ngo tuganire, wari wakoresheje ibizamini turagutegereza ngo uze kureba ibisubizo turakubura, byagenze bite? Mugamugira serivisi mbi gute umuntu aza kubasanga ngo mumubure arembye mukigira nk'aho adahari? Njye ntabwo biriya bintu bitinda mbikunda, nahise nitahira. Bakwakiriye nabi? Yaba ni ukutubabarira ntabwo nabimenye. None se ubu umeze ute? Urumva umeze neza? Gake gake. Ariko urumva imbaraga zirimo? Rimwe mba narembye ubundi biba byanze. Urabona nje kugusura kugira ngo tuvugane ku burwayi bwawe, kugira ngo ubashe kwikurikirana, kubera ko nabonye utaraje gutwara ibisubizo. None se ubundi nataha? Karame. Uheruka mu mihango ryawe? Ntabwo mperuka mu mihango. Kuva narwara iyi ndwara sinigeze nongera kujya mu mihango. Ushobora kuba byaratewe wenda n'iyi ndwara. Oya, ntabwo ari iyi ndwara, ahubwo nagira ngo tuganire, umbwire kandi wihangane umbwize ukuri, tuganire neza. Nta kibazo, ndakubwiza ukuri muga, ntakubeshye. Nshaka gusubira ku ishuri, nshaka gukira. Urabona mfite kuzakora ikizamini cya leta, sindi kwiga, ni ibibazo. Ndakubwiza ukuri, ntugire ikibazo. Hanyuma uzasubirayo, uzakira nubasha gukurikiza inama tukugira kandi neza, sibyo? None se Nataharya, ufite imyaka ingahe? Muga, imyaka yanjye n'uburwayi bihuriye, wamvuye cyangwa ukagenda? Wihangane umbwire. None se kuvuga imyaka yawe wumva ari ikibazo? Mbwira, nta kibazo. Ntitwavuganye kuri bumbwize ukuri se kugira ngo tuganire? Okay, mu kwa munani nzagira imyaka 19. Imyaka 19. Rero Natasha, nagira ngo nkubwire, nubwo uri muto, nubwo ufite imyaka mike, nagira ngo nkubwire yuko twasanze utwite. Yanga rwose. Yewe mwite Natasha? Niko nibyo, twasanze utwite kandi ugomba kwikurikirana, ukamenya ubuzima bwawe ukabukurikirana. Ngo uri seriye? Twasanze utwite nubwo ufite imyaka mike, kandi ni ukwihangana. Oya, niko bimeze, ihangane kandi, sibyo? Oya, komera. Soma kuri aya mazi. Hanyuma utuze, sibyo? Oya. Oya. Sifa, kureba iki? Ni nari ndi gushaka bitese. Shane sawa. Hanyuma sese uriya muswa ko ari kudufata kunda. Nanjye ndabibona. Nanjye ndabibona. None se reka mubaze. Ubundi twamwinjije mu gakino, tumwinjize muri game, noneho nawe afite amafaranga se nta gake, urabona adasaziye mu buhungu. Ariko reka nkubaze kandi umbwize ukuri ntumbeshye, ko Mike twakoranye ikose, sibyo? Uratekereza Mike ari umuntu wajya muri ibi bintu byacu gutyo gusa? Hakuzi ko wagira ngo ubwenge wabusigiye ababyeyi urangije uza mu gipolisi, mba mbona agiye utanatekereza. Mike ariko siko byo koko, siko igihe twabaga turi ku ikosi ariho twabaga udutekerezo twa hato na hato tw'ukuntu twarwanya abagizi ba nabi. None se wari ubaye iki? Baraguforomase? Ngaho reka gukora akazi. Injira. Hey, madame. Bravo. Amakuru. Amakuru ni meza. Meze neza. Yego, meze neza cyane. Yego. Ku nkungu yese amahoro. Yego, ni amahoro. Mbafitiye amakuru. Nyuma y'ibihe hahise byinshi.